bite ntuma ramba ramba wayibonye se urayizi yikurura abagegenye n'abategegenye ntuyizi yo yirambura ngo igere yijya igenda isakoma imirita jora kandi uko yirambura niko ivuma amahanga igapfuna n'ababayibonye bakayikanga kurya ivuza urwamo rushiha abahisi ikibura cyayo gitera imbeho mu nda abayizi bagahinda imishyitsi bagaca ibiti n'amabuye ngo bayihunge ikiyoberanya mu mwenda usa n'ibihingwa kandi ijunditse ka butindi yahura n'into zikabebera ngo zitayijya mu nda nuko kuri komini babonye abo yamize bayikurikiza utu duto ngo dutabare yadukanuza y'inyuma yayo utwo tugakwira imishwaro ngo natwo tutayijya mu murizo naho yamiriya babaho mu gihunga batari ko dore rabonerana uriya si rwanga buyiri mu rubavu bati dore narubyogo wirirwa humba humba ya rutuku mu mirima ya rubanda batari ko saba yanze kwicaza ntina bakira udutwaro yewe nta mpuhe habe namba abayiri mu nda bisaza baterateru tuyeri ngo itabageza kwa buragaji kubwo gutinya imigeri yabo niyo babayo kwa rujiko nuko ababyeyi amabera arikora bati murahungisha abana twe ndabona yatwibasiye abagabo ibyivugo biba amahomvu abagore n'abimpundu zibinduru abihaye kwegera ngo bakoma karuru k'intabaza uwidateye ibyo ndikamuvuza amabuye ikiyaga cyayo kivuza ubuhuha itibika hiryo mu makoni yakwihengeka bo yajunditse bakara amaboko bati turashize maze igeze mu gatondo irahikubika tasisi imirasa arigoma yenda mayibobo nuko yikuza rusatsi wari wihaye kuvumba utubari twose abapimye bihinda muri kontwari abogoshe bakwira imishwaro abatindi bati n'ubundi rizuba ryakunguraga amahene n'ibipfura byoherwa mu bikari abasongoza uko barora ayo maroti bazabiranwa n'uburakari imishyo barayimanika bati kibeshye gisununtse ibizura turakivanga mu zindi n'ubundi ziryoha imvange inshanda zose uko zivimvira mu ndabada zirakoronga amarira aba yose ubujwi burenga nk'inyanurwa y'imbago bukanaga nta uri wiwuhonore bati icyampa iki kikanduka nazibukira hanyurwa n'amatyaza muhoro amariba nkayabungabunga ndetse n'aho zahiye nk'abebera abandi bati uruzi wakinkiza irya none nuko bose uko bari muri ayo manjwe nyamunsi iyo nikwirenga imisozi ihinguka indi nta n'uzi ishusho y'iyiberekeza barora impande ibiti bigenda bakumva ubwenge buyonga bamwe uko bagaheza umwuka mw'icyo cy'intazi bashiduka basanga cyoga inyanja yirabura bati noneho kigiye kuturaha muri nyina w'amazi dupfe tumize nyiraho kwicwa n'uru rukonda rwacyo abari basabitswe n'imineri bo bazi ko bari mu ijoro ryabo ngo bucya bisanga muri komini barundarunze nk'amasiteri batangira kwiyibutsa imisige yo kwa myasiro na mutariyani urugomo rwabo ntirwikumira mwayo matsa bashwanashwana bashinjanya kagambane ngo kivuri niwe wabatanze abunguye inzembe baramutataza naho bakenyereye ku mishito yabo igombye ariko muri iyo minsi minisiteri itangaza ko hari icyago Ruhumbangegera cyateye ndetse isaba ko amashuri yabahagaritse imirimo n'amaparuwasi agakinga imiryango ko ahubwo bakwiye kugana indaro bakoza ibisabisho bagategura amahene yo gutsirika icyo cyanga heza nuko ko amazi yakakinjiye acyuzura inguni zombi kirakanuka kibura uburyo induru zaduka ibibaya abaturiye urwo ruzi bakwira imishwaro bati nyamara cyaduciriye amarenga ubwo cyagongaga abo kitamize bakizizwa no kubona cyogoga iyo nyanja abakirimo imbere wo cyabasemye bari kuvunja ubutitsa abandi umuntu kwabutsa inabi mu nda ariko bikikanjajwa ku minwa ngo barundemo izo ndabo zabo ari nako bacisha mu mbavu banaga hanze nibwo simbizi wigize intyoza mu iryo sanganya dore ko ataraba ingegera ya yarabibwiwe ubwo yari mu iseminari nto avamo arikora ngo ararema abandi agatima ati ntimureba biriya bishashi twageze mu ijuru ubu ariya nama kamba y'abamarayika baje kutwakira tugezeyo tugihumekaga naho rutiriwe ati muri itonde ino narahumvaga saa ahantu n'abaho ntibavuga ndetse burya n'indyo si yirya ni ya ruzungu nuko ko cyakagiye gihumbyahumbya ari nako kitsa imitima babona kibarushye mu itanura rigurumana yuzuyemo udukoko tuyugwa mu ntege bareba bakuru n'abatuko batunyaganwamo bahinda imishyitsi nk'aho inkuba ziteye icyakora rubyogore warayogoje akagira amashagaga ntiyabuze naha basanga cyamwihagatije rwagati mu mabwene benda amashoka ngo bagoboke iyo ngegera yahize izindi abo cyatembanye mu bwana cyambwe bakibayemo cyababanye inkuru ubwo cyongeraga kubaruka iwabo batangira kubara n'izo bahimbye zo kukirata banakinenga uko gihutaza nyamara ko cyabakandagije mu ijuru rya kamonyi icyakora uko bavuga ubwana cyambwe ntibaburate bakabunenga ko abaho ari bambara ubukeye
ngo ntibaramukanya ntibanarebana mu maso ngo bihina mu gahunda utabara baba banyaganwa buri kanya wagira ngo ruhumbiraje uwahageze ntiyahajyana wabyaye ubonye aho ugera mu isasita ngo ntiwari muri gahunda nibwo utunyamakuru tukubonye rero ntubajijwe niba uzi no gusoma ameza bakayakwiza imvaho kandi mu ndawo wari ntacyo ngo abino nuko turi yewe ugiye azimira nzima icyakora bo cyarushye muri komini uko bagandagaje imbuga zayo baburagaje muri gahunda babara umwe umwe wumvo zabo ababuze urugwiro babohera muri ndarumbije ngo wendeje bavamo abantu baca imitaga muri iryo sange barushye ubwonko nyamara benshi uko bakahabaye niko bafindutuyira ngo batoroke kugeza n'ubu bakwiye imishwaro amazina yabo ntawe uyazi usibye ko bazi ko hari abantu gusa iyi mwumva kurubira ratwa usibye urubeho n'igitoto yateje ko yaberetse iyi sidasa niyabo ibeyura igihu cyari kibuditse ku bwonko ab'ingeso bahindurwa ingeri ku bw'igisuri ruhumbangegera